ijisho ry'Imana uhoraho yitegereje intambara iri mu gitoro ndetse n'amatate n'amakimbirane n'imivurungano ndetse n'umubyigano ndetse n'ikinyoma. Imana yitegereje ireba ibintu biri kubera mu Burundi hano mu gitoro. Ngira ngo rero ni ikintu nge ntigeze ngarukaho kandi koko nta n'impamvu yo kukigarukaho, ariko uyu munsi nkuzaniye amakuru y'ijuru, itangazo ry'ijuru rigiye kubabwira amakuru y'igitoro. Cyangwa se wicaye hano utegereje igitoro ugomba kubona. Ese kizigera kiboneka? Ese cyarabonetse? Ese igihari nicyo? Ese hari ibindi bintu bindi byihishemo indani mutari muzi? Yego, reka dutangaze ibintu abasendidedefudede mutifuzaga ko tuvuga cyangwa ko dutangaza, ariko hamwe n'Imana. Nawe udukurikiye cyangwa ubana natwe, Bibiliya iravuga ngo ijisho ry'Imana rirareba kandi rirabona. Abantu mutegereje igitoro cyangwa se igitoro ku ngoma ya sendidedefudede, Imana yambwiye ngo nimukure y'amaso. Sinzi ukuri bwiyumve, ukuri bubyakire, ariko nimukureyo amaso. Nta gitoro muzigera mubona kuri iyi ngoma y'abadede cyangwa ya sendidedefudede iyobowe n'uyu mugabo Reverend Kuriyo nk'umukuru w'umugambwe cyangwa umunyamabanga w'umugambwe, ariko ni n'umukuru cyangwa Evariste Ndayishimiye nyine cyubahiro, uyu muzehe perezida w'igihugu cy'u Burundi. Nagira ngo nkubwire rero ngo kurayo amaso, cyangwa se ndaguhebuje, kuko ntacyo ushobora kubona. Imana yampishuriye amakuru menshi cyane, imbwira ibintu bikomeye cyane, mbwira micezo ya ndani irimo indani nyine. Abasendidedefudede bakoze ikosa rikomeye, bakora icyaha gikomeye cyane cyo kwicisha abarundi ikinyoma no kubeshya. Ngira ngo izi nama bamaze iminsi bitabira bahamagaza, izi nama za buri kanya, abantu barimo birukankamo, barimo bagaragaramo, barimo bavuga zibijyanye n'ibitoro, muraruhira ubusa, muragendera ubusa, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ya gazeti y'amategeko ya leta y'ibinyabiziga nibyo bivuga ngo nta gisubizo kirimo. Aba badede bashyizeho ko igitoro bagihaye inzira, bagiha umurongo, bemeza ko nibura umuntu ugomba kubona mazutu cyangwa esasi cyangwa se peteroli cyangwa se ibikomoka kuri peteroli agomba kuba ari umunyamugambwe muri sendidedefudede. Kabiri, ugomba kuba uzwi. Gatatu, ugomba kuba uri imbonera kure, ufite n'ibyo uterera muri uyu mugambwe, niho ushobora guhabwa igitoro. Imana mu makuru meza, igitoro kirinjira. Ibyo bababeshya ngo nta kinjira, igitoro kirinjira ku bwinshi, ariko iyo kimaze kwinjira, ikijya mu gipolisi kijyayo, ikijya mu gisoda kikajyayo, igisigaye kikaza mu masitasiyo ari gike cyo gukinga mu maso no guhuma amakungu amaso, kugira ngo biboneke cyangwa se bimenyekane cyangwa se byemezwe yuko mu Burundi koko igitoro gihari. Yenda ikibazo ari amadovize cyangwa se ari abizerwa cyangwa abizigirwa bo kukihageza. Kirahagera uyu munsi igitoro mu Burundi kirahagera, ariko iyo kihageze hakorwa iki? Iyo kimaze kuhagera hakorwa iki? Ngira ngo ntabwo twabandanya ubutumwa tudasenze. Ni munyemerere, ubu ni ubutumwa bwiza tubasha kuragiza Imana, tugasenga, hama tukabana nawe washimye kubana n'Imbabazi TV gatatu. Uhoraho akumpere umugisha. Yesu ntahwema gukiza abantu, ntitugasubire mu ngeso mbi.
ngo tuzabane nawe mu ijuru. Araduhamagara, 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 ngo tuzabane nawe mu ijuru. Araduhamagara, Yesu yacunguriye ku giti, kandi abohora umutima wanjye. Ntangazwa cyane n'imbabazi ze, yazize ibyaha byanjye, yazize ibyaha byanjye, yazize ibyaha byanjye. Ntangazwa cyane n'imbabazi ze, yazize ibyaha byanjye. Yesu nawe magukiza abantu, ntitugasubire mu ngeso mbi, ngo tuzabane nawe mu ijuru. Araduhamagara, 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 ngo tuzabane nawe mu ijuru. Araduhamagara, Yesu azagaruka tujyaniwe, tugumane na minsi yose, kuko yabisezeranye natwe. Azaza ntazatinda, azaza ntazatinda, azaza ntazatinda, kuko yabisezeranye natwe. Azaza ntazatinda. Ndagushimiye Mwami Yesu, wampagurukije mu nyungu n'ubumwe bw'igihugu cy'u Burundi ndetse na Afurika, umpagurutsa ngo mbe umuhanuzi uhanurira amahanga. Ndagushimiye rero wadusezeraniye i Samariya n'i Yudaya ndetse no ku mpera y'isi. Tugushimiye Mwami Yesu ko muri twebwe ushyizemo ijambo, uritangira amahoro urisoza ayandi. Mwene data dutangiranye, umwigisha n'umwigishwa twuzurizwa imbere yawe. Ibyiza byose ugambiriye ku Burundi turakwinginze bisohore, hama ibibi byose shitani agambiriye ku Burundi ubisenyeshe ukuboko kwawe kw'iburyo. Intwaro nini, icyubahiro ni icyawe. Urakoze rero umwigisha n'umwigishwa twuzurizwa imbere yawe. Amen. Umwami abahe umugisha kandi uhoraho abane natwe. CNDD-FDD ubu niyo iyoboye igihugu cy'u Burundi, ariko by'umwihariko igisata kibijyanye n'ibitoro. Igihe uwishatse ikakima uwishatse, kandi ubwo n'uburakare muri gukongeza imbere y'Imana, uwo n'umujinya muri gucana kuwiteka Imana Nyiringabo. Igitoro kirinjira, mugahanahana amatelefone, mugahamagarana, umwe akongorera undi, undi akabwira undi ati mugenzi korokeramo cyahageze, akafata ibitoro mukavoma mu badede mu ngo zanyu. Marayika yabasuye aba CNDD-FDD, mu ngo zanyu mufite ibigega byari iby'amazi, mwarayakamije murabyumutsa mwishyiriramo ibitoro. Tikeshezerererebo, Imana umujinya wayo n'uburakare bwayo bibariho, nta kintu gishobora kubarokora. Subwo mbivuge ngo nta kintu gishobora kubarokora. Muri kwica igihugu, muri kuzimiza igihugu, mugiriye n'aba bene gihugu kubera ubugome shitani yabigishije. Mu ngo zanyu mufite amabido, mu ngo zanyu murimo murashyirayo amasitoke y'ibitoro. Ibaze vrema amasitasiyo, aho kiri mu masitasiyo amwe namwe mukayakima burundu, agakama neza. Andi masitasiyo mukagishyiramo amabisi amwe namwe akaronka, kandi nabwo kikaronka gizimbye. Ibi bintu bizabatera umwaku n'icyaka. Mwitegura umujinya w'Imana, mwitegura uburake n'uburakare bw'Imana. Muri kugirira nabi urubyaro rwanyu, muri kugirira nabi abagore banyu, muri kugirira nabi igihugu, ariko amahirwe afite aba bari kugeragezwa.
komeza urugendo wihangane kuko intambara ntizizashira, dore Yerusalemu ngiriya umwami aje gutabara. Aba barundi muri kurisha akataribwa mukabababaza kuri uru rwego, mukabababaza kuri uru rwego, nimwitegure umujinya w'Imana. Mwebwe mukenyeye inkona mukambara indi, mukambara inkota, mugiye kubona umujinya w'Imana. Igitoro iyo kigeze mu Burundi, telefone zirahamagarana, intara zikabwirana, amakomine akabwirana, udutumba tukabwirana, mbese uwanyu muramumenye kandi mukakimuha, akagisagura akajya kugihunika. Imodoka zifite ibigega, amatuteri arafite ibigega aterura akagenda agatereka mu ngo z'abakire, hama basigaye rubanda nyamwinshi, udafite umuvugira, udafite umuvuganira, nazi iyo riremera. Ikinyoma cyanyu rero nyiri cyaha yiruka ntawe mwirukankanye, ko mubitaye, ko mugiye guhunga, ko mukozwe n'isoni, ko Imana yabatwikuriye amabanga yanyu kuyashyize hanze. Urahumiwe kiranga, witeka uhane shitani wazanye ubu bugome n'ubu bwicanyi mu bene gihugu. Abanyeshuri banyu bari kubura uko bajya kwiga, igitoro mwagishyize mu banyamugambwe vrema. Kuki mutagira umutima w'imbabazi cyangwa w'impuhwe? Imana yampamirije irambwira ngo igitoro kirinje kandi kikahagera, kandi kikaza rwose cyuzuye, nta muntu ugitangira, nta n'ukibuza. Ibintu abantu bahoramo by'urucuriko n'uruzerero, igitoro cyabuze, abantu biyamira, abantu bakora amanama, abanyamakuru babaza ibibazo bidashira, ikibazo cy'ibitoro. Mukureyo amaso, shitani yamaze kugaba imipaka ashyiramo akarimbi. Hari abantu bakemerewe n'abandi bantu batakemerewe. Igitoro nacyo kimwe n'icy'abahutu, ikindi n'icy'abatutsi. Abashigajwe inyuma n'amateka yamvugo nyandagaza abatwabo barabasagurira. Ubwo igihugu rero iyo kimaze gucurama, kiri kureba cyamaze gucurama, buriya kigiye kuvuka. Kigiye kuvuka, mwebwe muzi ko mukirangije, ariko kigiye kuvuka. Koko neva n'abaminisitiri begereye neva, makuru yanyu Imana yashyize hanze. Abaminisitiri mubona iyi delegation y'abantu 6 kongeraho abandi bantu 8 bakaba 10 na bangahe, mbese iyi body yo muri presidence yose, kabine yose, neva yarafunguye isanduku y'igihugu bikoreramo. Nyine Cyubahiro Sebarundi unyomoza. Abadukurikiye ndazi ko imbonera kure mugiye kwandika mutukana, ariko mu nyomoze. Aya ni amakuru yizewe atariho ivumbi. Cyakora Imana ibiduvuga ko turi busenge, kanaduha amakuru yuko tugomba gusenga no kwitwara no kubwira abantu ngo nimwitegure iki Imana ibakijije niki, ikibabohoye niki. Ingoma y'amahoro, igitoro kizongera kiboneke ku mwene gihugu wese ugishaka, ukifuza. Aba bantu Evariste Ndayishimiye yafunguye kese, amaze gukingura abaha uburenganzira bwo kwikoreramo, ariko arababwira ngo fermer la bouche, taisez-vous, funga kinwa. Nta minisitiri bajya bwa mbere batangiye babaza ibibazo, wiyamamaza wavuze ibi, tugutora wari waremeye ibi, habura ikintu igitoro kiboneke, nukubera iki ubutare bimeze uko, ubu ikibuga gisigayemo nde? Nyine Cyubahiro Sebarundi, kibuga gisigayemo nde? Reverend Kuriyo. Ngaba abantu basigaranye ijambo, abandi bose barabatamitse. Modoka zabo zifite byose, bana babo bafite byose, bafasha babo bafite byose. Igihugu wa mwanya bo bari gufata bakavugira bene gihugu, bagakorera bene gihugu, abapasiteri bari kubasengera barabatamitse.
mukama w'ikigongo, ahubwo haraca uwambaye vrema. N'uwari gusenga yarariye. Abasigaye ni abahanuzi bari guhanurira mu mwobo, ni abanyagihugu bari kuririra mu kibindi cyangwa mu kimuga, amarira yabo ntabwo agomba gusohoka hanze, babica. Basigaye n'abagomba gusenga mu ijoro binyegeje mu bihuru, mu mashyamba, mu mazi, mwese mukarira nk'agahinja. Burya nta kigeragezo kitagira iherezo, iyo ukitwayemo neza kigusiga uhagaze. Uratuza ukanasenga ukajya ku rufatiro, ukagisohokamo neza nta mugayo ukuriho. Burya ikibazo gihana imbibi n'igisubizo, humuriza intambara si uko zizahora. Ikigeragezo ufite ugiye kugisohokamo neza, hari Imana itabaye ku munota wa nyuma. Nagira ngo nkumenyeshe ko nyuma y'ibi byose n'ibindi ngiye kuvuga, igisubizo kiratwegereye kuruta aka gahuzu. Igisubizo kiratwegereye kuruta aka gahuzu uri kubona hano nambaye uko kanyegere. Abadede bazi ko bamaze gufunga, kuboha, kuzirika, bapfumu barabizeza itsinzi ihoraho. Ingoma yanyu yarangiye, kandi impamvu Imana yirangije, buriya Imana umurundi wese ni umwe. Ahubwo ikibananiye n'igitumye ingoma yanyu irangira nuko igihugu mugitwaye mu ibara ry'ubujura n'ubusuma n'ubusambo n'uburiganya n'amanyanga. Igihugu mugitwaye nk'icyo namwe mudafitiye icyizere ko muzagumana. Imana irakibanyaze, irakibatse ku manywa. Ibyo bintu byo kuvuga ngo wirubikira, oya, uwaguhaye n'ukwaka. Imana yakibatse. Muri babi abasendi DDFDD, si mwese, ariko imbere y'ishobora byose muri abana babi. Reka mbivuga uko nguko, ndabizi ko muri buntuke n'ubundi murantuka, ariko hano ndaroperezanta Kristo, ndashyira imbere y'Imana abantu bafite ubugingo, ibiremwa, igihugu, abantu baburara bakabwirwa, abantu bambaye ubusa. Mureba mubirebera ntihagire icyo mukora. Kweri umuntu yifuza uko ashyingura byange, umuntu yifuza uko yakora ubukwe byange, umuntu yifuza uko umwana we yajya ku ishuri byange. Igitoro mu kigabangane, hazi imodoka mushaka nazo ziza ari izo bashaka. Igitoro isoko rifite mama perezida bushije, nari nabivuzeho, narayobewe impamvu, ariko uyu munsi Imana irangendera n'abantu bayo. Ariko aravuga ngo rega igitoro kiraza, hazi icyo bashaka, hazi icyo bakeneye. Muzi intambara yari ihari y'ikiva muri Kongo basaka bene gihugu, bababuza gutunga igitoro. Mutunga igitoro nyine se mukire muzamuke. Hoya, igitoro kiri muri sendi DDFDD n'abantu bayo, abatoye, abadede, abashyigikiye umugambwe. Ubu ngubu ngira ngo umuntu wese wabaye nk'ukora muri aya matora, umuntu wese washyigikiye aya matora, inote y'ibihumbi 70, amahera ibihumbi 70 agomba kubyitegura. Ibyo ntago muzi ko biri hanze, muzi ko ari amabanga yanyu, ngo muri abagumya banga. Yewe reka da, ntabwo muri abagumya banga, ahubwo mwamenye ibanga. N'amatelefone mugomba kuyabarosa. Ibyo bintu byose rero mwe muri gukora, muzi ko muri gukora neza, muri mwe, ariko ku Mana, ku gihugu, mu ruhando mpuzamahanga mwakoze nabi. Niyo mpamvu rero iyo mukorera neza Imana, mwashaka mukazatwara imyaka 200, ariko ko mufite inda nini. Mu Kinyarwanda baravuga ngo inda nini yishukuze. Kandi kubura ubwenge, ngo umupfapfa nubwo wamushyira mu isekuru, Bibiliya niko ivuga ngo urahonda ariko nta noga.
nta noga. Uyu munsi wa none abadede abasendi dede Imana ishyizeho iherezo nk'uko Imana yashyize iherezo ku banazi, niko namwe bashyizeho iherezo kandi n'ishyaka ryanyu birarangiranye rwose. Ngira ngo ikintu kigiye gukurikira cyangwa ikintu mugomba kwitegura abarundi ni Uburundi bwa bose, ariko ntabwo mvuze ni poronara, sinzi umugambi ufite ngo izina ngo Uburundi bwa bose. Oya, ngiye nkoresheje iyi mvugo uko muzi Bibiliya ari imwe, Bible ko muzi Bibiliya ari imwe idatandukana, mukabona Imana mu itangiriro, mukanayibona mu byahishuwe, mukabona Kristo mu itangiriro, mukanamubona mu byahishuwe, nibwo Burundi mugiye kubona hano imbere. Subiza abantu nanone bambajije gato cyane nze mbandanye. Ibi bintu abadede bagize amabanga tugomba kubishyira hanze, noneho usenga akabona uko asenga, kandi mukitegura ubwami bwiza n'ingoma nshya. Uhoraho akumera umugisha. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame ni muzima, ariho arahema, ameze neza, ndetse vuba hano yiteguye kujya Washington. Harimo abantu rero bari opposite uburenganzira bwabo, harimo abantu b'abakongomani ba profise, babandi bahora bavugura agapfura, nibo abantu bifuriza Kagame urupfu, kandi mwe mwaranayobye. Uri umuntu uhora uvuga ngo yaba yarapfuye ahubwo abaho. Uzarebe uwo mubika Reverend kuri yo mwaramubitse ngo yapfuye ahubwo mumuha kubaho. Burya rero iyo mwese mutera hejuru muti uyazamara imyaka 1000, uyazamara imyaka 200, 300, ni mwiza, ahubwo uwo mwaka ni wapfamo. Kagame mwifuriza urupfu rero kuva mu gitondo kugeza nimugoroba, abandi mukarutangira kuva mu ijoro kugeza mu gitondo. Perezida w'u Rwanda ni muzima, ni muzima rwose, muri gushakira umupfu mu bazima. Rero ngira ngo ni inkuru y'ikinyoma n'igihuha, mu Cimbogisi mukambaza, n'abandi mukandika mu ntuza muri komenti. Kagame ni muzima, access. Perezida w'u Rwanda ni muzima. Ntihagire umuntu mbaza ibindi cyangwa ngo yongereho ibindi cyangwa agabanye ibindi. Ibisigaye wowe ubwo amakuru waba ufite, ngewe ayo ufite nayo nzi nayo. Ibisigaye reka tubicumbikira aho ngaho twibandanyirize. Yesu ashimwe cyane. CNDD-FDD rero ngo ifite intego yo kuzigisha umwana uri mu nda, ubwo ni ukuvuga ngo no kwabira abapfasoni babo. Bari kubigisha ko umugore mugomba kuganira mbere yo kumwabira iby'abadede, hama ugatera dede ukanabyara uwo mudede. Objectif niyo ntumbero. Noneho mu gihugu hakaba umugambwe umwe, utawurimo bakamusonzesha, utawurimo bakamukenesha, utawurimo ishuri akaribura, ariko mwokabyara. Uyu mugambwe CNDD-FDD nagakiza, ni ijuru muri guhatira Yesu. Uyu mugambwe w'abasendidede ni ubwami bwa Kristo bwageze i Burundi muri gutsindagira abantu. Ese gutora CNDD-FDD ni ugutora ijambo ry'Imana, ni ugutora indirimbo z'Imana. Sinzi impamvu rero uyu mugambwe wazamutse ukagera imbere y'Imana, muri gusunika cyane, muri kuforosinga cyane ngo umugambwe bawutore, kandi utorwa 100%. Uyu mugambwe wabaye uyu mugambwe kugeraho no mu madini agomba kwigisha, ni mwigisha ibya CNDD-FDD. Igikorane kibaye, inama ibaye, ahantu hariho hose aho uhonyoye aho ukandagiye, CNDD-FDD oye. Niba muri kuba igihugu kisenga, igihugu cyubaha Imana, igihugu kizera Imana, niba Bibiliya iravuga ngo ikintu cyose uzandutisha, icyo ntikikwiye kuba mu bwami bw'Imana, ni ikigirwamana. Bibiliya itegeka umuntu yaremye ari we wewe.
iramutegeka ikavuga ngo nunandutisha umugore uwo ntazaragwa ubwami bw'Imana, nuzandutisha abana be uwo ntazaragwa ubwami bw'Imana. Nibyo dukunda byinshi, dukunda bose, twemera byose, ariko nimero number 1 Imana mbere na mbere Imana. None mwebwe abasendi DDFDD ubu mugeze igihe gusura n'abadedi, kurya no kunywa ku isahane ibiharage mubishyizeho. Sendi DDFDD niyo mubyeyi, niyo mukiza, niyo mwami, niwe mutabazi, niwe murengezi, niwe mucunguzi. Mwihenze kandi mwayobye. Ntabwo Imana itegeka abarundi bamenye Imana bubaha Imana. Igihugu gifite Pentecost ingana kuriya, igihugu gifite ubuvugishwa, igihugu gifite amasezerano, Imana Sendi DDFDD iri kugenda yimura Imana yiyimika. Sendi DDFDD iri kugenda iniga abantu bisezerano ngo Imana ihore ituzi iceceka itenyenye. Sendi DDFDD ikagenda itsikamira abantu bafite isezerano. Farawo yarabatsikamira abajya umunyenga, Farawo abagenderaho, ariko we n'ingabo ze nabe Imana ibatsinda mu nyanja itukura. Ninde uguha uburenganzira Reverend kuri yo wowe General Neva, ninde ubaha uburenganzira bwo gufata abantu b'Imana mukabahindura imyicundo yanyu, mukabahindura biye, mubabeshya, mukabahindura amakarita mukina, mubabeshya, mubaha ibintu bitabara? Ninde ubaha uburenganzira bwo gufata umurundi n'umurundi kazi mukabahindura akabumbu muhanahana, mukina inzara iri kubajya, mukina ingendo zabo zahagaze, activite zabo, mubabaza umwe, mubabaza babiri, mwica batatu, mwica bane. Donc mukumva ibyo bintu murahimbye, muranezerewe, ubundi mugategura ibikorane, mugategura amasengesho musenga. Imana ikababwira ngo mufate igitoro mukikubire. Mu Burundi haba Ishimayeli hakaba na Isaka. Uwabasomeye Bibiliya n'uwabigishije arabahenda. Niba ari na Mbayahaga yarabashutse. Mu Burundi nta Ishimayeli uhari, nta na Isaka uhari. Nibyora nta Esawu nta na Yakobo baba mu Burundi, nta Ishimayeli nta na Isaka baba mu Burundi. Mu Burundi hari Isaka gusa. Undi muntu uhasigaye ni umwana wo kurimbuka, bamwe bigira ibirara ntibibuke isi. Ubu ngubu murahaze abadede, murarenzwe, murahimbye, mugeze igihe muhagarara mukikomanga mu gatuza mukemeza ko intwaro y'abadede ariyo ntwari ibereye iboneye, ngo abarundi bose, ngo none abarundi bose banabihisemo, baranabitora, baranabyemanga. Uhoraho atabara igihugu cyiwe. Amasezerano Imana yahaye Uburundi avuga iki? Amasezerano igihugu kivuga iki? Amasezerano avuga ko Uburundi hazavamo ikanguru rizajyana ubutumwa mu mpande enye z'isi. Amasezerano ku Burundi avuga iki? Avuga ko Umurundi azatera imbere mu buryo bw'impemu no mu buryo bw'umubiri. Ariko aha niho ho guhagurukira. Mpumurije umuntu wese udukurikiye, hano niho ho guhagurukira. Aburahamu yarakenywe agurisha umugore we, mwuka w'ikinyoma mubaho, ariko arahahagurukira ahinduka, ava kuri Aburahamu ahinduka Aburahamu. Hano niho guhagurukira, kuko Yakobo yarageragejwe cyane kugeza ubwo bamutegeka ngo mu ntama z'umweru izavuka ari umukara n'iyawe. Hara niho Yakobo yahagurukiye, arahaguruka, Jeki Imana yishyiraho, Yakobo atera imbere ahinduka Isiraheli. Hano niho Moridekayi yahagurukiye ubwo yageragezwaga na Hamani. Aba umuzamu anyagirirwa ku irembo, ababarizwa ku irembo. Abarundi bari kubabazwa, abarundi bari kurira, abarundi bafite agahinda, umurundi wabuze ayacira n'ayamira. Hari umurundi baherutse guturira iduka ryiwe, baje kumwica baramubura,
bahita bafata igitoro icyo cyabuze bakinyanyagiza ku ibotike ataharaye barayiturira. Buno ni impunzi yahise ahunga. Ubwo icyo kintu gishimishije Imana, kandi nimbonera kure zibikoze ni abanyeshyari muri babi. Aho guhagurukira naho Moridekayi arababazwa, ndetse hashyirwaho n'itegeko ry'uko nyuma yo kubabazwa we n'ubwoko bwabo bagomba gupfa. Ariko Imana itareba nk'abantu, Imana yari yaratanze isezerano ku Bayahudi, Imana yari yaravuze ku Bayahudi, iravuga ngo uyu munsi birahindutse bisubiwemo. Ibyari imbere bigiye inyuma, ibyari inyuma bigiye imbere, ibyari hasi bigiye hejuru, ibyari hejuru bigiye hasi. Nuko bigiye kugenda muri CNDD-FDD. Kandi uyu mwanya tuvugana, kugira ngo hatazagira umurundi ugira icyo yitwaza cyangwa icyo yireguza cyangwa ikintu icyo ari cyo cyose yakishimikiza, Imana yakoze ibitangaza rurema, ibatatanyiriza mu mahanga yose. Imbaraga zanyu mugerageza kuzegeranya ngo mube mwakisuganya mu byikorere, birananirana. Amahera mugerageza kuyegeranya, birananirana. Abari mu gihugu birabananiye, abari hanze y'igihugu birabananiye. Ariko ijambo ry'umuhanuzi Habiyambere Marite, ijambo ry'umuvugishwa, ijambo Imana yavuganye nanjye, Imana Data rurema itabeshya itajyajya, igiye gukuraho abadede. Evariste Ndayishimiye rwose ibaterure nk'uko ziriya mashine tinga ziterura ibuye cyangwa igishyitsi zikagitereka hariya. Ntabwo ndi umunyepolitike, nagira umuntu unyitiranya n'umunyepolitike. Nge ni ubutumwa Imana yampaye, irambwira ngo amasezerano y'igihugu agiye gushyika, ariko abari ku butegetsi naba, abagiye kujyaho naba, abavuyeho naba. Dore ibibi abariho bari gukora, dore ibyiza bazajyaho bazakora. Ibyo bintu byose uhoraho arabyegeranya, arabitekerera uyu mutima, abiha akanwa. Nge sindi ikiragi, ampa amatwi ampa amaso, arambwira ngo nguhaye ubutumwa bwiza ugomba gutangaza. Abari kure n'abari hafi bagomba kubwumva. Nimuze murabe Yesu ni mwiza, nimuze murebe Yesu ni mwiza cyane, nimuze murebe Yesu ni mwiza, nimuze murebe Yesu ni mwiza cyane. Yesu arakiza, Yesu ni mwiza, nimuze murebe Yesu ni mwiza cyane, nimuze murebe Yesu ni mwiza, nimuze murebe Yesu ni mwiza cyane. Iyo niyo mana nzakorera, iyo niyo mana nzakorera. Yego, tuba tunyweye amazi bitubyita kunywa amazi, ucishamo karirimbo kanywa amazi. Umwami Imana aguhe umugisha. Mu Burundi abantu bategereje igitoro, mu Burundi abantu bamaze igihe barindiriye igitoro, muraza kukibona iyi ngoma ivuyeho. Umwaka twimirije hano imbere, umwaka dutegereje hano imbere, muzabona igitoro. Mu Burundi hazaba hari ibinogo birenze 100 byo guhambamo igitoro. Ntabwo ibinogo mvuze sitasiyo n'iz'abikorera n'iza leta, ahubwo muzabona ahantu naka hateguwe ku bufatanye n'isezerano rizaba risohoye ry'ijuru. Nuko hano nicaye ndi muri sare nini mutari kuhareba, ariko ntacyo, ntabwo nakirirwa mbwira kameramani ngo habereke. Muzabona ahantu hanini cyane, agasozi naka, mwimbe mu kuzimu hahambwemo amasitoke, amagunguru n'amagunguru manini kurenza ariya mubona Kapara. Ibitoro bizaba bihari
muzahingura imodoka, muzahingura amapikipiki, muzahingura imashini zirima, imashini zikora ubwatsi bw'inka, zorora ibintu bitandukanye. Mwebwe muzaba muteye imbere ku ruhando mpuzamahanga, ntabwo ari ku mugabane wa Afurika, ntabwo ari ku mugabane wa Aziya, muzaba muteye imbere ku ruhando mpuzamahanga. Ariko abadede muzabirebesha amaso, ntabwo muzabijyaho, kuko mwebwe mugiye guhura n'igihano cy'Imana. Kandi bitarinze intambara n'ibintu murinda oya, Imana yahagurukije abantu bo guhana CNDD-FDD. Abadede, ibi bintu muri gukora mwe mubifata nk'ibisanzwe, mukabifata nk'imikino, mukabifata umengo ni ibintu mugomba gufata uko mubishaka, uko mubyumva, mukabikora uko mubireba. Oya, amakuru ufite nuko abadede mwijanditse, si mwese ariko benshi bagiye Rubiriki barahengamye, ntibemera Imana ko ariyo igiye kwimika ngo inimure, ntibanemera iby'amasezerano y'Imana. Nta CNDD-FDD uri kwemera ngo isezerano ngo ni neva, isezerano niri ririho, ibintu ngo biri gusohora, ibintu bimeze neza. Nta nkunga zahagaze, ni mwebwe mwihagarikiye inkunga. Kwa kundi impeni irisha yiboha, nicyo cyasohoye, nicyo cyashitse. Uyu munsi rero tuvugana, iyi saha tuvugana, Umwami Imana Nyiringabo usumba byose, muba ariho mutegerereza igitoro, mugiye kukibona, kandi cyinshi, kandi cyagutse, kandi igitoro nyagitoro, kitarimo ibibazo, kitarimo agahinda, kitarimo amarira, kitarimo kwihenda uko ariko kose. Ngira ngo Umwami Imana ibyo yavuze no kubikora azabikora. Muririmbyi umwe yaravuze ngo amasezerano y'Imana iyo wamaze kuyahabwa, ujye usenga ugire kwizera, oya ntabwo azahera azaza. Amasezerano y'Imana iyo wamaze kuyahabwa, ujye usenga ugire kwizera, oya ntabwo azahera azaza. Uhoraho abwira Yakobo, mugaragu wanjye uwo nimikishije amavuta, nkamufata ukuboko kw'iburyo, sinzakurekura. Haleluya. Irongera ibwira uwitwa Kuro ngo nzakujya imbere, ahataringaniye nzaharinganiza, nzamenagura ibihindizo by'ibyuma, ndetse n'imiringa nzayivutaguza. Uzamenya, nzakwereka, uzamenya ko ari njye Mana y'ukuri na Isiraheli. Undi Imana iramubwira ngo ntabwo bikozwe n'inkota ya Yesuwa, ntibikozwe na bariya, ngo ahubwo si amagare n'amafarashi, ngo byakozwe n'Uwiteka wahagurukije Amavubi, akirukana Abahiti, akirukana Abahivi n'Abayewusi. Iki gihugu Imana ikagiha Yesuwa, kivuyemo akabi n'ikibi n'ibibi byose. Ntabwo ari so wanyu uzabikora, si nyokorome, si muyomba, si onkere, ahubwo mu masengesho y'amezi 3 turimo, twiteze igitangaza ku muntu, twiteze igitangaza ku gihugu. Mu izina rya Yesu Kristo, marayika uje kubaka Burundi, ariko marayika uje kukubaka, marayika uri kuzamura u Rwanda, marayika uri gukorana n'u Rwanda, kuko u Rwanda ruri kuzamuka, ntabwo u Rwanda ruri isina ngufi, ntabwo u Rwanda rukiri igihugu dufitiye ubwoba bw'ejo hazaza. Tumaze kubona noneho aho u Rwanda ruri kuva naho ruri kujya. Ngira ngo abanyarwanda bari kubibona, dushimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ariko hari ikindi gihugu, Rwanda Urundi, cyahoranye ubumwe n'urukundo, cyakoze ibyiza, kiba cyiza, giharanira kwikukira, ndetse n'icyacu kiraprofita, ndetse kiba intwari cyangwa se kiba umuhizi. Uyu munsi wa none kiri kurya kataribwa, kiri kurara habi. Imana irakwibutse, Imana irakwibutse wowe Burundi,
kera bakubitaga umurundi, bakubitaga umunyarwanda hakarira umurundi, bakubita umurundi hakarira, tura bamwe Rwanda urundi Rwanda. Ubu tuvugana rero marayika w'isezerano ntabwo bikozwe n'aya masengesho dusenga n'ibindi dukora. Twebwe turabizera amasezerano y'Imana, kandi ibyo bintu Imana ikabisohoza. Uyu munsi wa none mugiye kubona ikiganza cy'Imana, mubona ukuboko kw'Imana, mubona ijambo ry'Imana, mubona ineza y'Imana, mubona ubuntu bw'Imana bushika mu biganza byanyu. Aho uherereye, aho wicaye, itegura igitangaza mu izina rya Yesu Kristo. Itegura ubuntu bw'Imana. Turimo turavugishwa, turimo turahanura kugira ngo izina ry'Umwami Imana, izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ubu tuvugana hari marayika ugomba kwirukana no gukuraho no gukora imirimo n'ibitangaza ibyananiye abantu, ibyananiye abize, ibyananiye amahera menshi, ibyananiye abantu batandukanye bagerageje, ndetse n'amakuru. Byananiye amakuru. Ubu Imana igiye guhaguruka. Asha, wahungiye i Buganda urarushye, wahungiye muri Kenya urarushye, wahungiye mu Rwanda urarushye, wahungiye mu Burayi, wahungiye muri Amerika, cyangwa se unafitwe ipfunwe iyo witegereje igihugu cyawe ukibona giteye akagongwe, birivuga ngo nakunyuzeho wigaragura mu ivata, sanga ngo wambaye ubusa, nta wakugiriye impuhwe cyangwa ibambe, ngo nuko ndategeka ngo ubaho, ngo nukubaho. Rero aho uherereye hose ukurikiye Imbabazi TV gatatu, tunagushimira gukanda subscribe cyangwa se sabone, like na share. Nagira ngo nkubwire ngo Imana ishobora byose ibatuye umuzigo, ibakuyeho umutwaro, ahubwo itangije ubuzima. Burundi buhindutse ibere amahanga azoka, Burundi buhindutse igihugu gitangaje. Tuvuga ibyiza yakoze tugatangaho n'ingero, abatabizi bikabacanga bakatwita abasazi, nyamara ntabwo turabasazi ahubwo turabasizi. Uburyo Imana yacari nziza ntiwabivuga ngo urangize, ko kuko bukeye tuva mu bwiza tujya mu bundi. Tuvuga ibyiza yakoze tugatangaho n'ingero, abatabizi bikabacanga bakatwita abasazi, nyamara ntabwo turabasazi ahubwo turabasizi. Iyo uvuze ko nyir'urugo yapfuye ntabwo ubumwishe, aho kunirwana ijambo uzanirwe n'uburibwi. Imana yacu turayikunda, dufite ibyo duhigana, aho gupfukamira Bayali twakemera tugapfa, tukarokora ubugingo ariko umubiri bukagenda. Aho gutinya CNDD-FDD no gutinya abantu, turavuga urukundo rw'Imana n'ineza y'Imana n'ubuntu bw'Imana. Hama mbaya homboka. Amakuru rero dufite, inkuru nziza tukuzaniye, nuko buno tugeze ahantu turi kubona igihugu twasezeraniwe, agacu kangana n'ikiganza turi kukabona, kuje kubohora no gukiza. Ibiganiro byacu, ubutumwa bwiza, inkuru nziza, amahoro, twicaye hano kubahamiriza no guhamya Yesu Kristo wazutse kandi wanabambwe. Umuntu wese turi kumwe rero ugume ku kivi, tugushimira gutangirana natwe iteraniro no gusozanya natwe. Umukama guhera ubuntu kandi aguhezagira. Amen. Yego, ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana no gufashwa na Mwuka Wera muri aya masengesho y'iminsi 3 bibane natwe. Turagushimiye Mwami Yesu, utangiranye natwe, usozanyije natwe. Ngaho rero iyi mbuto imere, kandi wubakishira ijambo aho rigomba kubaka, unarisenyesha aho rigomba gusenya. Ntabejye ahubwo izina rye rihabwe icyubahiro iteka ryose, ntabe udukurikiye ahubwo icyubahiro ni cyawe iteka ryose. Ndagushimiye rero ko biroranyije kandi ubihaye urutonde n'inzira, mu izina rya Data n'Umwana na Mwemu Yera. Amen.